reka tuganire ku Mavubi yacu ntabwo tuyatindaho cyane. Cyo twavuga nuko Amavubi avuye mu gihugu cya Côte d'Ivoire yerekeza muri Afrika y'Epfo. Mugenzi wacu Rugangura Axel mu munaniro mwinshi cyane, barananiwe cyane kubera ko amaze gutanga update hano kuri groupe y'akazi, avuga ati tugeze ku kibuga cy'indege cya Oliver Regnald Johannesburg. Turava saa 6:35 twerekeza Durban mu rugendo ruri buze kumara isaha n'iminota 10. Hano umukino wa Lesotho uza kubera ku munsi uzabera kwa kabiri. Hanyuma rero icyo nagira ngo tuganire Nepo ni iri tsinda Amavubi aherereyemo. Amavubi yari yakinnye ejo bundi yatsindwa na Benin 1-0. Haratahiwe rero kureba uko andi makipe mu itsinda ari buze kwitwara. Ngira ngo intego abantu benshi twagendaga duhurizaho no kuvuga ngo Amavubi byibuza amanota 4 muri 6 yashoboka. Dutekereza ko Benin twayikura inota rimwe, ubundi ikipe ya Lesotho tukaba twayikura amanota 3, ariko dushobora kuba twaribeshye ku ikipe bita Lesotho kuko ni mugoroba yifatiye Zimbabwe iyi nagame ibitego biri kubusa. Iyi sinteguza y'Amavubi yo kuyibwira ati mugende gahoro mutegura ibintu gahoro. Ni integuza tuze kubyitonda muri Lesotho iyi tuvuga ifite amanota 5 harimo yikuye kuri Zimbabwe, byitwa ko Zimbabwe yari yabakiriye. Wibuke ko ari ya Lesotho yahagamye ikipe y'igihugu Nigeria bakanganya. Ni Lesotho nayo ngira ngo ntiranatsindwa muri iri tsinda kuko yari yabonye amanota 2 kuri 6 mbere, ishyize handa 3. Ni integuza buriya hari ikintu abantu tugomba kumenya kwizigira ndetse na Iberi. Twe turacyatwara umupira w'amaguru iyo dukora prediction mu buryo bw'ibihugu ku ikarita. Twe turajya ku ikarita ukavuga ati ese iki gihugu gerereye he, ukavuga ati ese ko ntakizi mu mupira w'amaguru cyane, ese ko numva arakarwa, ese ko numva ari igihugu ukahita ukita ko ari igihugu giciriritse. Ariko aho abantu basigaye niho za Komore zavuye, niho za Mauritania zavuye. Niya bya bihugu nko mu itsinda rya Komore irabayoboye. Kindure ni ibihugu birimo za Ghana, birimo n'ibyo bihugu bitandukanye yariyoboye. Wenda izi jone zishobora kuzana izindi resultats zitandukanye, ariko uze kureba mu matsinda agiye atandukanye harimo ibihugu biri kugenda ubona ko utahaga amahirwe biri kugenda byidistinga. Ubwo ntabwo nataniye n'indi kuri Lesotho turi kumwe mu itsinda. Ibi ni ibihugu nibyo ni bito no mu mupira usanga wenda uba bafite amateka muri ibyo bikombe bya Afrika, yewe n'ikisi usanga batarajyayo. Ariko uko tuba tubatekereza siko bari. Iyi ni ikipe y'igihugu ya Lesotho bwahagamaga Nigeria, abantu barayirebye ukavuga ati nubwo Nigeria yadomina umukino kubera amazina manini, ariko Lesotho mu buryo bw'imikinire wana ko araho twayibonye. Tactique zabo zakunze bavuga ngo nukubaka, bavuga ngo tukore block nziza, tugendere ku bawinga bacu mu ma counter attack. Ni nako bakinnye Zimbabwe buri ifite n'ikibazo cy'abakinnyi bakuze. Bura Zimbabwe ni ikintu cyagiye kibagora, bafite amayirema wumva ko ari amazina aremereye bakina batandukanye. Ariko abareba nabo ugasanga imyaka si mike. Nabo barashaka gukina kubera experience, bashaka guprofita amakosa adversaire. Bakina na Zimbabwe bavugaga bati dukore block neza, twirinde gusiga ama espace abakinnyi bafite experience banyuramo bakadutsinda, ahubwo twe ducungire ku ma counter attack. Niko ibitego byabo babikora. Uvuga ngo ufite umutoza mwiza umenya abakinnyi beza be aho bari n'imyanya agomba guprofita mu kubyaza umusaruro ku giti cye. Aroni wazaba urebye ku ikipe y'Igihugu ya Lesotho. Ese bundi nibwo nawe uzensubiza amaso inyuma nsanga ifitemo n'abakinnyi bikinira benshi mu rugo, kandi si championa ibikomeye, ariko ubwo baravuga bati beza bo mu rugo bintoranwa turabongeraho 2-3 bashaka kunitraliza. Hari umuvandimwe wacu w'umunyarwanda utuye muri Afrika y'Epfo, nahoze babwira kare nari ndasetsa Iberi mubwira ngo yakurikiranye ikipe ya Lesotho. Nahoze nkubwira ko ni umunyarwanda utuye muri Afrika y'Epfo, ariko yavuze ati nagerageje kujya gusura ikipe ya Lesotho kugira ngo ndebe yariyo. Kubera ko Lesotho imaze igihe muri Afrika y'Epfo. Rero uyu mukino bakinira Zimbabwe bakiniraga Soweto muri Johannesburg. Urumva ko bamaze igihe, bamaze hafi cyumweru n'igice. Yamwati rero ati Lesotho irakomeye. Ati ikintu cya mbere bafite je collectif bakina na equipe. Ati cya kabiri bakoresha abakinnyi biwabo, urumva bakina imbere mu gihugu basanzwe bamenyeranye muri champion. Ati noneho hari abandi bakinnyi bake bakina mu cyiciro cya kabiri muri South Africa bongeramo
ndetse n'undi mukinnyi umwe ukinana mu cyiciro cya mbere cya South Africa mu ikipe bita Sekhukhune United. Ibaze Sekhukhune ubwo ni Kizigeze. Aravuga ati uwo niwe Kizigeze abagendera. Ntabwo bajya gushakira i Burayi n'ahandi. Bafite abakinnyi bakina ngo mwizitwa za Matirama, Bantu FC, nisi wawari. Je nahoze nanjye ncekinga n'abganisi. Urabona ari Amavubi ya Chan yari yubakiye nko ku ikipe ya Rayon Sport. Bamanzi yari bagikira muri Rayon Sport ugasanga ni Jabe, ni Muhire Keve, ni Manzi Thierry, ni Mangwende. Ugasanga ni ikipe imwe y'abakinnyi nka barindwi baturuka muri club imwe bakongeramo nk'abandi nk'abangahe nk'abatatu. Bijyanye n'ikipe ya South Africa usanga bose bakina muri Mamelodi Sundowns. Nuko nguho rero Lesotho imeze nuko babona abakinnyi bakina n'ababana muri champion bakongeramo experience cyane. Ikipe zitwa za Orbit FC uyo batsinze igitego nabonye akini wabo akina muri Matirama ni nayo ikipe ikomeye. Jeune Sabanso akina muri Matirama ni ikipe ya mbere mu gihugu cya Lesotho. Biragurana cyane ubonye nk'ikipe y'igihugu ya Afrika y'Epfo imbaraga yari ifite mu gikombe cya Afrika. Kwa ruka abakinnyi bari kuyikinira basanzwe banakinana muri Mamelodi ari abakinnyi bamenyeranye baziranye nizo mbaraga yari ifite niyo byari bishingiye. Iyi na Lesotho rero nayo nikimeze n'abakinnyi benshi bakiri imbere mu gihugu kongeramo experience makeya. Uranaje kumenya ko ngo umutoza wacu Frank Spittler gahunda yajyanye muri imikino ibiri uramukora kubona amanota 4 avuga ngo Benin niyo kipe ikomeye ndayishaka inota rimwe ariko nanjye Lesotho nyitere kabisa mbona amanota yari yo gahunda ariko niyo manota nanjye namwaka niyo manota yamusaba rwose Lesotho atatu tuyafite wenda Benin ntabwo dutsinda cyangwa se tukayibonaho rimwe. Rero iyi Lesotho yateye ubwoba cyane Amavubi ikipe ishobora gukora win ibitego bibiri mu gice cya mbere muri imikino ya Afrika uruzi n'ukuntu ibitego byari bikeye uzariba aggregate Nigeria na South Africa byari kimwe ibitego bibiri mu mukino amakipe yose yatsinze ariko ikipe ishobora gukora ibitego bibiri mu minota 45 igice cya mbere abari ikipe yataka cyane nepo ngira ngo rero Lesotho kwitondera cyane no kwitondera kuko ni ikipe y'igihugu ya Zimbabwe yashakaga byibuze kuba nayo hari amanota yabona. Urebye ba Jordan Zemura barimo Batinotenda Kadewere urebye abitwa ba Marshal Munetsi Kadewere ukira mu France bari barimo n'ikipe yari yuzuye. Urumva nayo ntiyifuzaga kuba yatsindwa uyu mukino kuko ihagaze nabi nayo mwitsinda. Rero ikintu biba bivuze hari ikindi kintu ngiye nkora amahanga uwo muvandimwe yakubwiye ikigendanye na je collective ni kimwe mu biranga ekipe y'igihugu kugira ngo ibe yatanga umusaruro. Ni n'abantu bavuga ngo akazi k'abatoza batoza ikipe z'igihugu ni akazi katoroshye nk'uko abantu babitekereza. Wakira abakinnyi batandukanye bakina ahantu hatandukanye bisaba ko ubahuza bagahuza umukino bakabasha kugirana communication ku rwego rwo hejuru kandi bigakorwa mu gihe gito. Kuko urumva ntabwo wenda sibye iwacu tujyamagara ekipe habura nk'ukwezi kumwe abiri ahandi usanga hamagara ekipe mu gihe kitarenze ibyumweru 3. Guhuza rero abo bakinnyi bakahita bagira iyo je collective ni automatism. Ahantu abatoza rero batoza Lesotho baba bakwiye credit ngaha. Ayo ma ekipe yabo usanga banaza mu mikino nyafrika cyane oya baviramo muri amajonjora yibanze. Noneho kubera kutagira n'abaplowenda banaza gukina iwabo kuko championnat zitazwi akaba ari abo batoza barebera muri iyo championnat muri ayo ma ekipe nabo usanga atarenga 3 wenda kongeraho bakina muri Afrika y'Epfo. Naho mbona abana bashinja ko hari abakinnyi bita ko ari abanyalesotho ngo bakina muri Afrika y'Epfo kandi ngo ari abanyafrika y'Epfo bo bifatira muri zacu kuko bafite umutipe yitwa ngo Makere niwe uyobora defense y'abakina muri Chipa United avuga ko afite inkomoko muri South Africa ariko avuga ngo ni umunyalesotho nta nicyo bitwaye kuvuga ngo we ni buri muri Chipa bizanagora no kukinira yes bafana bakamutwara ariko si question yo kumutwara ahubwo no kumenya ngo niwe ukenewe muri ekipe yacu umutozo wuza umukino. Ariko ibi ngibi nje ndabizana nkavuga ngo ntabwo byakabaye ari cyo tuvuga ngo ikipe y'igihugu yacu izatsindwe ahubwo kuba bafite abo bakinnyi bayihaye integuza ni n'ikintu cyiza. Uyu munsi yo banganya na Zimbabwe twakuvuga ati bayiguyeho ariko umutoza Spittler ndanabikunze ko wajyanye intego. Bura hari akantu kamwe nabwiye abantu bushize nabwira ni ngewe simvuga ko nta wabyanga tugiye mu gikombe cy'isi ariko biragoye turagendera ntabwo ari ibyo ni ibintu bitegurwa ahubwo izi qualification za World Cup
twazikoresha mu kongera kwibutsa abantu ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda nayo yabaho ihari byashoboka niba witwaye neza imbere ya Nigeria, South Africa, za Benin n'izi za Zimbabwe biraboostinga ikipe y'igihugu mu buryo bugiye butandukanye. Hari uko abakinnyi bongera kwigarurira icyizere vuga ngo twebwe twageraga 2 muri qualification za AFCON zingahe zikurikirana, ubu noneho dushaka kubona amanota 6, 8, 9, 10 muri izi qualification imbere y'ibihanganye. None muri za qualification za AFCON natwe tuvuge ngo noneho twigarurira icyizere. Hari n'ibintu batangiye byo kuba bashaka abakinnyi bakunganira abahari mu ikipe y'igihugu. Uyu munsi umukinnyi biragorana kumwegera kuri resultat dufite. Ni handi usanga ku meza nitwe dusa nkaho duhendahenda. Kubera iki umukinnyi arakubwira ati nyinginga ibyo ngusaba bimbe ntacyo ufite wowe ufite iki cyo kumbwira. Rero niyo twagize za resultat nziza byakora umukinnyi avuga ati ya kipe y'igihugu y'u Rwanda harimo progress, bavuye aha bari kugana ejo n'ejo bundi nabakinira tugana mu gikombe cya Afrika. Izi za Lesotho rero nabo ubona ari ibintu baba barimo. Reka ntiba nizi za Komore ari ikintu ngewe mbona dukora twishisha twumva ari isakirirego cyangwa se ari igikuba cyacitse. Ibi bihugu by'ibirwa za Komore, za Mauritania, azo za Lesotho kugira ngo nazo zigira izi imbaraga bararebye aravuga bati ku rwego rwacu hari ibyo tubura. Ushobora kwicara ukabubikora bo aho babikorera neza, uravuga ngo mu gihugu hari icyo ndi gutegura siri tu development mfitemo ikindi gukora. Bigendana no kuvuga ngo abo bakinnyi ndi gutegura bazaza bunganirwe na babandi turi kuzana baje kutwunganira kuko ari ukubazana ntacyo uri gutegura none ntacyo bamara. Nandi tuvuga ngo ese kubazanywe ntacyo bamara. Byishimire ko ushaka kubazana imyaka 2-3 ariko ukavuga ngo hari abo bari kunganira ejo sinshobora kutazana bakenera bikaba birimo gutegura. Ikipe y'igihugu ya Lesotho rero kuri uyu mukino wa nimugoroba kwizigira bivuze neza ni integuza yo kumenya ko ya kipe twatekereza ko tuzakura 3 tugende tuyitwaye nka underdog, ahubwo yo yabonye insinzi ya indi twatekerezaga gukuraho rimwe yadutsinze. None ya indi twatekerezaga gukura 3 iranayoboye itsinda noneho. Rego muri Lesotho ku meza abanyalesotho nk'ibi tuvuga tuti tuyitsinde bahamagara umutoza ati tubabari ati niba utsinze Zimbabwe naba iyo kipe y'ugutsinda ati niramo kibatsinze abafana bavuga ati no kwinyagira bo batangiye kuba yani bari yafatose nabo bayirimo ariko ati urwo Rwanda rwatsinzwe na Benin mukaba mutsinze Zimbabwe urwo Rwanda mu rutsinda ibitego byinshi aho kuko urumva muri imikino ibiri niko rubaye underdog niko rwatsinze niko rwatsinze muri itsinda niko rwatsinze yanganyije Nigeria yanganyije na Zimbabwe. Urumva n'u Rwanda na Zimbabwe nizo zatsinzwe. Urumva rero mu mikino igiye gukurikiraho u Rwanda na Zimbabwe nibo bari gufata underdog. Amakipe azakina n'u Rwanda na Zimbabwe ari kubara amanota 3 kubera ko batsinze umukino wa mbere. U Rwanda rero ahantu rwishyire mu hazabira uyu mukino wa Benin uvuga ngo iyi Lesotho igize amanota 5 urumva ko unbeaten mu mikino 3 imaze gukina inganyije 2 itsinda u Rwanda ruracyanganya na Benin amanota 4 ariko turasha bitego tuzigamye kimwe Benin yo nta gitego izigamye. South Africa na Nigeria nabo baranganya amanota 3 hanyuma Zimbabwe ifite amanota 2. South Africa ifite 4 akada South Africa Nigeria ifite 3 Africa ifite 4 ifite umwenda w'igitego kimwe Nigeria ifite 3 urumva nta mwenda w'igitego ifite. Hanyuma Zimbabwe yagumye hepfo n'amanota 2 n'umwenda w'ibitego 2. ubwo nino tarimwe yavanye ku Rwanda no kuvuga ngo yavanye kuri no kuvuga ngo u Rwanda Nigeria Benin na South Africa yose aranganya amanota 4. urumva ko rero bigikomeye cyane. Ubwo uyu mukino tuzagirana na Lesotho ni uzadetermine ngo gukina rizaba rihagaze ariko ngira ngo indi update kwizigira ku Mavubi nuko Rafael yori kubonye ko yamaze kuva mu mweru kipe y'igihugu ngo yagize ikibazo cy'imvune mu mukino bakinagamo na Benin yavunitse ngo ku kaguru. Rero mutipe yamukoreye ikosa rikomeye njyana n'ibyiteze baramukandagiye abantu barebye match barabonye baramukandagira nabi byaragaragaraga na n'ibyiteze ko Rafael yori ko yarasanganywe imvune uzanarebe yari akina kenshi n'umukinnyi bigoye ko yamara amezi abiri atagiye mu mvune. Gusa ari ikintu kimwe twavuga kuri aba ba adversaire brother njye ntago numva ko hakwiye n'ibisobanuro byo kuzaza usobanura uburyo Lesotho yaba yatsinze u Rwanda
burani ibyavuye ku manota ne reka biba 3 byibuze uvuge ngo mu mikino 2 harimo win nabonye izi kipe nubwo bafite uburyo bategura ariko yasa amazina yagakanza abakinnyi bacu oya Lesotho ntago ari kubigendanye na profili z'abakinnyi Lesotho n'ekipe iri munsi yayo yego iki kintu kiranakwiye kujya tucyumva mu buryo dukwiye kucyumvamo resultat mbi ku ikipe y'igihugu ya Benin aha mwarabyanarije ntitubitindaho ariko hari iminota byagaragaye ko natwe twabishobora yego ariko iba ya minota n'ubundi ya ekipe irobrije kuba yatakwa urumva ikipe yose uzarebe nibura uzabibona muri aya ekipe makuru niyo mpamvu usanga umutoza arwana no kugira ngo ajye muri ya minota igoye bitigoye yo mu minota 65 kuzamura ufite byibuze difference bitego bibiri iyo ufite difference y'igitego kimwe na adversaire aba yumva ko bigishoboka niho hahandi twatakaga naho Benin batangiye kubara imibare yo kuryama ku gitego iki gitego twakiryama birashoboka niho twatakiraga ariko imikino twakinnye hariya itwereka ko binatwe byashoboka sirtu gupanga ekipe neza kumenya abakinnyi ku myanya hari n'ikintu nagiye mbona aba ba pro bacu hari ukuntu usanga mu kubarinya mu kibuga bigora abatoza kubera iki iyo tubazanye hari igihe tuvuga ngo kuyu mukinnyi yakinaga uyu mwanya nkaba mbona hariho mfite ikibazo waba ariho nkira uyu mukinnyi kuko ari umupro wenda hari ibyo expectingamo byinshi bitandukanye wenda n'uri kuri uwo mwanya wajyanye sitakina imbere mu gihugu cyangwa se hakina wenda ubona atexera cyane bigakorerwamo amakosa kuvuga ngo umupanze nabi umushyize mu mwanya atakinamo mwagiye mubibona ni nacyo kibazo ndi kubona sibtu kugeza uyu munsi kuri Hakim Sahab dushaka gukoresha nk'umukinnyi w'umuplaymaker nureba neza ahakina muri Standard de Liège ni 6-8 urumva rega niyo mpamvu muzabona mu kubaka kwacu bigorana aba Hakim Sahab ari kumwe na ba Hadjad n'aba barubanguka kubera iki n'aba banshuti nibyo ntabwo ari abataka beza bibihanganye ariko nabo urabareba ukavuga ngo ni imipira kibabonye ku buryo tuvuga ko nabo byabanani bituruka kuki Sahab usanga ari kugira tendency yo kuva ku 10 aho yakaba ari hafi y'umwataka akaza kujya gushaka gutangiza umupira uvuga ngo ufite umukinnyi nka Jadu bikina ufite umukinnyi nka wenda nka Rubanguka bakabe bamusunikira umupira nawe ugasanga aragongana nabo kubera ko ya mikinira kinamo muri club amanamo igihe kinini navuga ngo ninjye utangiza umupira ugasanga baragongana ihuye byarabaye banamusohoye arivumbura kubita agacupa ivuga ngo agize reaction yatishimiye kuba asohotse mu kibuga wenda muri iyo minota nawe akavuga ati wenda n'imikinishirize ya ekipe y'igihugu ntabwo infavoreza kuba natanga ibyo mfite ibyo ni detail ntoya zo kurebaho kuko hari igihe ukenera kuzikosora muri ya minota ya nyuma utari bubone igitego nkuko byagenze ariko ubundi nta gisobanuro na kimwe gihari cyo kubura amanota 3 ubundi uko byagakwiye iyi match ya Benin nyaka ko yerekise mu mutoza abakinnyi kwiye gukinisha cyane mu cya kabiri ngira ngo byamweretse ko umukinnyi nka Mwere Keves umukinnyi kwica mu kipe y'igihugu abo bari kumwe ubonye ko Kevin amaze kujyamo ikipe yarakinnye Kevin umukinzi gutera izi twabise amahirwe ni umusore Georgia umukinnyi wamweretse ko akiri inota yo gukina byagaragaye ko umuntu bita Rubanguka Steve ari Rubanguka ni role zimwe Steve Rubanguka nta kintu dufashe kuri ngira ngo yabibonye tureke no kuvuga ngo ni role nibyo numukasi reka ngwereke ikibazo Rubanguka Steve arihisha mu kibuga nje nayibonye kuri match yo kuva cyagiye mashama mu magara reka niki ndamashama kimwe mu magara mubyibuke mbere n'umukinnyi wihisha uyu munsi aho umupira uri nkaho yakabaye ahari ngo akine usanga role yaba iyo kurikipera niyo guholdinga umupira abirekera Kizimana Muhaji imipira akora mu kibuga wayibana ibi rero kubera ko ari umukaseri udakina bituma Jihad asubira inyuma tukajya gukinira inyuma niyo mpamvu prefera ko udakinishije Kazemiro wenda niba utamwizeye insingano Jihad amaze kumupro umubwire ngo kina 6 ya 6 yo zone yawe kandi Jihad n'umukinnyi bituma Kevin niba ari hafi aho wenda nabo bandi prefera gukinisha imbere ye baza gukora role zabo ni cyo kuvuga ngo ndapanga neza ni konsinye abakinnyi banje mjaze n'umusaraba abakinnyi tubona ba Georgia yarabitweretse mu minota mike ko umukinnyi no kuri match ugomba kubanzaho n'aba ba Samuel Geret
kuba azamuye ekipe mu cyiciro cya gatatu akayijyana mu cya kabiri ari umwe mu bakapiteni bayo bikwereka ko ni amazina noneho yo kubyaza umusaruro kuri iyi mace ya Lesotho. Ariko dukeneye gushaka n'abakinnyi b'abawinga uzi ko nka Gilbert ni urimo mu winga typique kuko nubwo Rafael Roque yavunitse ariko ntabwo ari typique mu playmaker ntabwo ari winga kabisa nta wundi mu winga uhari ubu uretse Gilbert na Sibomana Patrick ari hasi cyane ari hasi ko no muri Gor Mahia dakina no muri Gor nta kintu yagufasha kuko numvise ngo umukinnyi w'umupro ngo ntago azogera gupfa gusigara waheze n'ibintu ntemeranye arasiga umukinnyi agomba gusigara adasigara abaye atari ku rwego rwiza arasigara